Yes, here we go again. Ni Sevumera, ni CM Poppy, ni Fame Friends, ni IMN TV. Turagarutse nanone. Wayas, bimeze bite mu meze mte? Ibiganiro turi kubagezaho muri kumva bimeze bite? Mutubwire muri comment, mu dropping imiriro, mu dropping amadrapo. Ahantu uri kurebera iki kiganiro wicaye utubwire se niki? Urabyumva ute? Uduhe igitekerezo, uduhe inyunganizi n'ibintu tuba dukeneye n'ibintu urugo rw'imyidagaduro nka Fame Friend kuri IMN TV n'ibintu byiza nyine tuba dukeneye kuba twakumva namwe muri rusange murabyumva gute murabibona rero muri mu minsi ishize cyase muri no minsi murabizi hari ibintu byinshi biri gutrendinga hari amakuru menshi ari hanze cyane namwe mwabonyeho tuba dukeneye kuba twashyira comment namwe mukatubwira muri comment ko uburyo mubyumva mwerutse kubona umuraperi Wiz Khalifa muramuzi munyamerika ufite uduhigo twinshi wakoze indirimbo yo kwibuka Paul Walker na Charlie Puth indirimbo yagize ama streams ya danger tabaho menshi yagize ama billion views kuri YouTube ni indirimbo yagice uduhigo mu minsi ishize rero mu minsi mike cyane nibwo yaje kugaragara postinga umusaza wacu umukinnyi umukomedia kina filimi Kanyombya akantu kwakunze gusirikira Kanyombya avuga amagambo ameze like y'ibitutsi naniko navuga y'ibitutsi mu rurimi rw'icyongereza ubwo ibyo bintu byako nyine ari muri interview runaka ahantu like ibyo bintu rero byaratrendinze abantu babigiraho view nyinshi zitandukanye babivugaho bitandukanye baravuga ati Kanyombya aciye agahigo agaragaye ikurukuta rwa Wiz Khalifa umuntu ukurikirwa na miliyoni zirenga 40 kuri Instagram ni ibintu birenze no kuvuga ngo abantu bamukurikira bose b'abanyamerika babibonye abamukurikira bari muri Europe babibonye abamukurikira bari muri Afrika babibonye niyo mpamvu byafashe nyine bigafata imihanda bikavaho rero views zitandukanye bakavuga ngo Kanyombya yageze kuri like yageze kuri peak ye y'ubwamamare nimba yageze muri Amerika nabo bakaba bamubonye ariko Kanyombya turamuzi no mukinnyi mwiza guhera like muri filimi yaje kuharanira kubaho n'iki yaje kumwitirirwa ikaba Kanyombya ariko akaba ariwe yamenyekaniye cyane ababizi barabizi ababirebye nyine barabizi rero hagihaza comments zitandukanye ibintu byinshi bamwe bibaza se kubera iki tutari kubona itangazamakuru rimwandika rimuvuga kuki ari social media gusa ko yageze ku bintu birenze hakaba abandi baza bagakomanding bakavuga ati no ntago bikwiye ntago ari byo iriya ntago ari hit ntago ari cyo dushaka kumenya ngo babaze ngo uyu muntu utukana gutya nuwahe bavuge ngo ni umunyarwanda urumva ari icyo kintu twashyira imbere cyatwateza imbere nimba umwana runaka hariya wiga ufata nka Kanyombya nka ido wiwe akumva ngo Wiz Khalifa yamupostinze atukana akazashaka kuba nkawe urumvi ntago yari ishusho dushaka kuba twatanga bamwe bakabivuga gutyo muri comment zabo abandi bakavuga toke iyo yaba ari wenda ari double standard kuki wenda se motion noneho motion muramuzi amafoto aherutse gushyira hanze yagaragaza ubwambure bwe sinubwa mbere yarabikoze ni inshuro ngira ngo ya kabiri cyangwa se ya kangahe abantu rero bakaba baribajije ati se motion kuki noneho iryo tangazamakuru kukiri mwandikaho kukiri muvugaho kandi nawe yakoze ibintu bidasanzwe ese mwe muragira ngo nimba ari abantu basoma ibinyamakuru byo mu Rwanda namwe muragira ngo ishusho y'u Rwanda igaragare muri ubwo buryo bwa motion wagaragaje ubwambure wagize ute nimba Kanyombya muvuga ko atakandikwaho atavugwaho kubera ko yatukanye kuki motion niwe noneho yandikwawe yari yakoze ibintu bihesheje wenda Imana icyubahiro urumva rero ni like ni ibintu byinshi ni stories nyinshi abantu batagenda bavugaho rumwe like abantu bagenda muri rusange bavuga toke nimba ibi bibaye kuri uyu nguyu nimba bigenze gutya kuko bya ni ibintu byo gutwika ni ibintu byo gutwika murabizi ni ibintu bya kera cyane ariko ubu ngubu mu Rwanda biri kugenda bifata indi ntera byamenyerewe cyane muri Tanzania nahe ariko ubona ko no mu Rwanda byafashe indi ntera
So rero nayo makuru wabari ku mihanda ni zo comment ziba ziri ku muhanda namwe mukatubwira muri comment se murabyumva gute umuntu aravuze kukikanyombya batamwanditse cyase batamuvuze ko yageze ku bintu wiskarifo ya mwanditseho ya like ya mpostinze undakavuga ngo ese kuki noneho mosho niwe mwe muri comment mutubwire ese bose bakuye kwandikwaho bakuye kuvugwaho bakuye like kuko bimeze nko kubakorera publicité cyangwa se nko kubakorera advertisement birakwiye se muri societe nibyo nyine namwe mutubwire muri comment nawe uri kuri screen yawe ufite phone yawe urumva muwe urwo rubanza warucute muri comment muratubwira ya fresh sun rero no kuvuga ngo muri byinshi biba bivugwa mu mihanda murabizi habaye baba experience ni igitaramo cyateguwe na Platini P wahoze muri Dream Boys amaze imyaka itatakura kariyeri solo atakiri kumwe na mugenzi we buryo ubu imyaka 10 like imyaka 14 isa nkaho yihiritse ari muri uyu muziki no umuntu wakoze ibintu byinshi no umuntu wageze ahantu henshi no umuntu nyine wa like numuhanzi mukuru umaze gukura ni igitaramo yakita show yayita ngo babe experience ni ibintu muri rusange ubona ko agiye kureba nyine iyo experience nubwo kisanga ari igitaramo nacyo cyateje impaka kitavuzweho rumwe bamwe bavuga ati kuki yafashe ihema ritoya umuntu ufite izina nka ririya kuki na watipimye wenda kuri BK Arena nk'abakuru be nka Israel Mbonyi bamwe bakavuga ati wenda public akorera ziratandukanye public isavye ya gospel ntago itandukanye ni ya sekera bamwe bakabivugaho nyine uburyo butandukanye ni na show yabaye successful nubwo bamwe bari batumiye bataje nka Big Fizzo ariko hagiye habonekamo ibintu biri positive byinshi ariko ngiye icyo ngira ngo ngarukeho ni ibintu bibiri ikintu cya mbere ni nabana ba Rate Jay Polly bafashijwe babonye ubufasha abantu bitanze kugira abana babashe kuba bagira wenda bagira itafari bashyiraho ku buzima bwabo kumyigire kuki ni which is good ni ikintu cyiza ni ikintu n'abandi bagakoze nyine ubona ko ari ikintu cy'umutima kandi n'abantu bitanze benshi ubona ko basa nkaho nyine ari like nyine no gufata mu mugongo umuryango wasigaye ibintu byinshi rero bya positive byabayemo like ni show yagaragayemo umwe mu bayobozi ba YouTube tumaine basa n'inyenzi cyangwa se tumabasa yakaba ari umuyobozi wa YouTube ushinzwe ni Urban Music kuri YouTube cyangwa se ushinzwe Black Culture nyine umuco w'abanyafrika akaba rero ari ibintu ubona ko nubwo wenda yari atari urugendo rw'akazi yari yakoze rwo kuvuga ngo nje hano nje kureba nuko yari yaje gushyingura nkuko yabitangarije ku kinyamakuru kimwe gikora kuri YouTube hano mu Rwanda ari kubona ko ari ibintu byiza nimba ari abantu bafatirana tuvuge nkuko dukunda kuvuga ngo music nyarwanda isa nkaho ibura amaboko nk'ubu baravuga ngo mu Rwanda ntago hari ibintu tutagira kuri YouTube ibyo rero niho hakabonewe umwanya urugero nka ministeri nayo ishinzwe umuco n'imyidagaduro wenda ibifite mu nshingano nayo ikaba yamwegera akaba yakora ubwo buvugizi kuko ni umuntu uri muri office bugerayo urumva rero ayo mahirwe iyo opportunity ni opportunity itabikwiye kuba yacika nk'abanyarwanda muri rusange icyo ni ikintu kiri positive rero cyabayemo habayemo nyine kumushyigikira cyane ubona abastari barimo ari mubeshi umuyobozi wa 155 AM Coach Gaeli hari abarimo ba Rocky hari harimo abastari benshi birumvikana ubwo bufatanye rero bamwe bakibaza ngo kuki butagaragara noneho ku zindi show kuki umuhanzi umwe yategura show ukabona ko ari ibintu ukabona ko we yirengagijwe ese ba bantu bavuga ngo dukeneye ubufatanye dukeneye ubufatanye muri uru ruganda rwacu rwa music industry ya music industry bamwe ndi hari story ivuga ngo hari story yabaye kera y'umwami na like no mu
ni like n'umubyinnyi hari umubyinnyi w'ibwami wabyinnye neza ashimisha ashimisha umwami ariko uwo mubyinnyi ngo bari abantu bakunda iki bakunda intama bakunda kurya intama cyangwa se borora intama umwami none aravuga ati wanshimishije wanshimishije ndababwira impamvu mbabwira no story wanshimishije ndagira ngo bakumugabire baguhereze inka rero ibyegera by'umwami ntago byamuhaye inka ye ahubwo byagize ute byamuhaye intama kuko bizi ko akunda intama baravuga ati ntago azakomplaining ikindi gihe kiraza kiragera arongera ahura n'umwami uwo muntu ngo yari mugufi umwami ari muremure ngo asaba ati umwami ndashaka ko tuvugana ati ntaribi ndashaka no kugusaba ikintu saba ntaribi mwa aravuga ati munzanira gatebe bamuzanira gatebe arahagarara aravuga ati umwami ndagira ngo wasame kimpaye ye uri kubwira umwami ngo yasame ndagira ngo wasame ndebe ko ufite indime ebyiri kukise aramwereka abonanga afite ururimi rumwe none se ururimi rwavuze ngo bampereze inka bangabira inka warubitse uzana urwavuze ngo bampe intama tiwo yangenzi ko baguhaye ikinzi ko baguhaye inka tiwo yabampaye intama rero urumva nange nabaza abantu bashinzwe cyangwa se aba partners bari muri no music industry iyo muvuga ngo no gufatanya no gufasha uyu nguyu cyangwa se n'uyu nimumfashe numva ko nababivuga bose bagakwiye gufashwa ubufatanye cyangwa se gufashwa kwa platini kwabonetse kube no kubandi urumva rero ni stories nyinshi byo ni ibintu biri positive yarakigikiwe ariko nanone tukibaza twabonye platini ngasinya amasezerano na 1% ni 1% ni company icuruza imiziki ibintu bikora ni ibintu bya movie muri rusange ariko abantu bari bajije ngo ko byagaragaye ko ngo yasaga nkaho asinye byaje kumwesha amahirwe kujya mu bihembo bya Frima performinga muri festival muri Sierra Leone abantu nanone bakibaza ngo bya bintu byagiye ko tutakibona ubwo bufatanye ese igiye bari barasinyanye cyararangiye ese amasezerano yavugaga iki yavugaga ko ese nimba batari gukomezanya ntago yagize umusaruro nkene umusaruro we ntago washimwe nabyo abantu barabyibaza akaba ari ibintu rero abantu bibaza cyane bwa bati bikwiye gushyirwaho umucyo bakibaza bakavuga ati okay rero nimba byaragaragaye ko afite umuntu umufasha n'iki 1% ese nimba ayo masezerano atagikomeje muri rusange byagaragara yatangaza ko batuke byagenze gute kuko abantu baribaza ati se no musaruro nkene ntago ya deliverance ikintu yasabwaga nibi n'abantu bibaza muri comment namwe muratubwira ukumva ko rero icyo kintu abantu bibaza ati se platini no kubera iki atagikorana na 1% ese amasezerano yararangiye ese byagenze gute urumva rero na makuru abari imihanda ni ibintu byinshi kuko duherutse kubona ejo bundi Kenisol ajya muri 1:55 AM baravuga ngo Bruce Melody wabafashaga cyase wari bafite mu gitangaza noneho ajyanye umwana we noneho nawe nimba wabyita kurerwa nimba wabyita nawe agiye kurerwa n'umwa agiye kureranwa n'umwana we nawe yareraga ukibaza nanone se kuki Juno we atajya muri 1:55 AM nabo abantu bari kubyibaza ese no kubera ari Kenisol kandi nawe asa nkaho ari Kigali nini umuziki muri generation nshyashya iri gukora imiziki ukumva rero ni ibintu byinshi biri kugenda bivugwa ku muhanda ariko tuba dukeneweho n'ibitekerezo byanyu namwe mukaduhereza comment zanyu rero hanze aha ngaha akomeje kuba n'impaka nyinshi injyana ya hip hop injyana ya hip hop yakomeje kuba hip hop cyangwa se abaririmba injyana ya rap baririmba hip hop izina rikomeje kwanduzwa ariko nanone nkibaza kubera iki akantu kose kabaye ku muraperi cyangwa se ku muntu uririmba rap kuki gahita kitirirwa injyana kuki batavuga ngo umuhanzi A runaka yakoze ibi ngibi
wenda bari bubiryozwa ku giti cye ahubwo bikitwa kunjyana kuko ibyo bintu nyeka ko umubare munini w'abaraperi bagira discipline babasha kubitikiriramo kandi bitagakwiye nyine bitari ngombwa rero ibyo mbikurije kukimbikurije kuri story ejo nibwo hagaragaye ribu yerekana abantu bivugwa ko cyase bakekwaho kuba bakoraga ubugizi bwa nabi bwo kwiba bwo kugira ute hakaba habonetse n'abantu batanga ubuhamya bavuga ibyagiye bibabaho abo bana rero cyangwa se izo ngimbi abo basore baje kwerekanwa ribu iza gutangaza ko hariho mu bihari bivugwa ko abo bantu basangiraga like n'abaraperi babiri Rogan John na Ish Kevin ni ibintu rero byanakuriye impaka ndende kuri Twitter ubwo Ish Kevin yazaga akavuga toke kubera iki itangazamakuru risa nkaho rishaka kwataka izina ryanjye kandi wenda ntago ndahamwa n'icyaha nta bimenyetso bihari ribu nibijyemo nanjye ndajya kurega kuri ribu ukibaza byatangajwe na ribu ugiye kurega ribu muri rusange ukibaza se iyo scenario imeze ite Ish Kevin wamenyekanye watangiye kuza mu mpera za 2019 ariko muri corona mu gihe cya covid akaba aribwo ubona nkaho yishyize kuri map asora za Karina za waki waki ni indirimbo nyine zagiye zimushyira kuri map rero Ish Kevin nyine wakoraga ibintu bitandukanye nayo like nk'umwana usanzwe ariko nawe izina rye rikaba rikomeje kujya yicyasha kuko ubwo ngubwo aramutse abajijwe ibyaha bye cyase akagaragara ko hari uruhare rumwe cyangwa se urundi afitemo bikaba bisa nkaho nyine byaba ari ibintu bitari byiza kuri we ariko abantu bakaba bari no kubyasosia na hip hop nanone nkibaza abantu nkababaza nkabavuga ngo ese umuraperi cyase umuntu uririmba hip hop nimba akoze ikintu bikwiye kwitirirwa injyana cyangwa ahubwo umuntu akwiye kuzira ikintu cye icyagikwiye kuba gatozi ntibibe nyine ku njyana kuko ubona ko rap injyana ya rap isa nkaho nyine yononekara mu buryo bumwe cyangwa se ubundi abantu bakunze kuvuga ngo like ngo ntabagira discipline nkeya ntago ari abantu bafite ukuntu bafite imyitwarire nyine itandukanye muri sosiyete nkeka ko ibyo bintu rero natwe abantu dukwiye kuzajya dutandukanya umuntu runaka nimba yakoze ikintu bikwiye gutandukanywa n'injyana ku buryo ibyo bintu byafekta n'abandi bantu runaka bakora iyo njyana bafite discipline bagize ute ku buryo rero tugarutse kuri ako kantu rero ka Ish Kevin wikomaga itangazamakuru ubwo yaje gutangaza avuga ko batari bakwiye kuba bamushinja icyaha kuko urumva iyo amakuru nk'aya abonetse hakabonekamo umuntu w'umustari urumva ibinyamakuru nabyo biba birengana biba bishaka inkuru biba bishaka kuvuga muri rusange uburyo ibintu bimeze urumva nyine izina rinini ririmo niryo rivugwaho Ish Kevin rero yaje gutangaza avuga ngo nari nzi ko ibintu ngo byo gushaka gusebya no kugusha umuhanzi bitagikorwa na media zikomeye ameshoningamo igihe ndetse n'inyarwanda izi nkuru ziri totally long no kuvuga ngo ntago ari byo mu gitondo ndajya kuri ribu yavuze ko mu gitondo ari buge kuri ribu bagiye ubwo ari buge wenda kuba yavuguruza se cyangwa se nawe yatanga nyine nawe statement ye akomeza avuga ngo arasaba ribu ngo niba ibi binyamakuru byose yuko nibamara kumenya ko ntaho nziranye n'aba bana izi media zakoreshejwe zanduza izina ryanjye zazakoreshwa zose zivuguruza kuko this is not fair ku muntu umaze igihe yitwara neza nkanjye bibutsa ko Ish Kevin yegeze gufungwa ariko nanone akaza gukatirwa ariko agakatirwa igihano
cy'umwaka usubitse uwo mwaka rero ukaba wararangiye ibi rero bibaye bikaba ari indi reputation itari nziza ku izina rye urumva rero yagombaga nawe kuvuga ariko nanone abantu bakibaza hari abandi bamubwiye tahubwo nimbuza ubwenge shaka umwavuka mwiza kuko ibintu koze ntago like kuko nimba bari kukwasosia n'abari yabana bivuze ni nka kwa kundi y'abastari runaka baba bafite basangira n'abari bakavuga toke ntago wabusangira n'umuntu utazi ibintu akora urumva rero ni ibintu Kevin akwiye kwitaho ni kirego na allegation adakwiye gufata minenegwe akwiye kureba neza yitonza agashishoza kuko ni ibintu n'abana bari kuregwa ibyaha bigera kuri bitandatu kandi ibyo byaha akaba yashyizwemo izina rye n'izina rya Rogan Joe akaba rero ari ibintu bitari byiza kuri we izo akaba ari izindi stories zateje impaka bamwe bamubwira toke ahubwo ugirwe inama ushaka umwavuka mwiza no kuvuga ngo rero nawe arabizi azi igisabwa ubwo nari ibu nyine nimukenera izamu hamagara rero habonetse story nyinshi haboneka abantu bibaza ati se ubundi nk'umuntu runaka hakunze kugaragara impaka zivuga ati se iyo nk'umuntu agize amahirwe yo kujya imbere ya nyakubahwa perezida wa Repubulika ubundi kuki abantu binuba bakavuga ngo uyu muntu twari tumwitezeho ikintu runaka karibuze kutuvuganira karibuze kudusabira ikintu runaka kiba cyakwigwaho cyangwa se cyakorwa ntibagize ute ntibabivugeho rumwe urugero abantu ntago bavuzeho rumwe ubwo element yagiraga amahirwe yo guhura na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ubwo bahuraga element ngo abantu bakamushinja ngo yaragiye ngaririmbira yivuga ibigwi bakavuga ati nk'umu producer ukomeye uri muri generation runaka yarakwiye kuvuga kuba we ubwe ku giti cye yagenda havuge ngo wenda dufite ikibazo runaka kimeze gitya akaba yareka muri rusange yareka ibyo bintu nyine yabyihorera wenda ku bushake cyase kuko atabizi rero abantu bakomeje kumugereranya n'umwana witwa Gilbert ubwo nyakubahwa perezida wa Repubulika yagiranaga ikiganiro n'itangazamakuru na TV 10 na Royal FM nibwo umwana witwa Gilbert yaje guhamagara kuri radio umwana aza kugira ibyifuzo atanga kuri nyakubahwa perezida avuga ko impano zo mu cyaro azivuganira badakwiye zititabwaho uko bikwiye nazo zagakwiye kwitabwaho abo bantu rero kuko bose n'abana umwe afite imyaka 14 undi nawe ngo afite imyaka 23 kuzamura bibazaga abo bana bavuze ibintu bitandukanye nuko bagiranyaga ibyo byifuzo bagerageza kuba batsengura wenda banenge se cyangwa se bashime wakoze neza ariko nanone nkibaza nkanjye ubundi ese ni itegeko element kuba yagenda akagira ibyabaza icyo ni kimwe nkibaza ese nanone kuba element atabaza ese byo ntabatengushye abandi bamwi bamubonamo wenda nka rurumodo cyasi bamuteze ibibazo bimwe by'ingutu bihari urugero tuvuge wenda bagasaba ko muri ministeri habaho nk'amahugurwa wenda element ni urugero akavuga toke nyakubahwa perezida dufite wenda urugero hano dufite ikibazo cyo kuba tudafite ama sound meza ntago dukora ama sound meza kubera ko tudafite ubumenyi runaka ese abantu bateye imbere nka Nigeria nka America nka ministeri nta kuntu yazana nk'aba expert bakongeramo wenda nko muri nko kunyundo bakongeramo nka ku kantu nanone kigisha mastering n'abandi bantu batiga kunyundo akaba nka short courses k'ibyo bintu wenda guverinoma yabifinansa urugero nk'ibyo ni ikibazo ariko nanone ukibaza se icyo nicyo kibazo gikwiye kubazwa nanone bigateza impaka bikavuga ngo ese wowe ubaye uriyo wabaza ikihe ndabaza abafana bari kureba kino kiganiro mwebwe mwabaza ikihe kibazo nimba bavuga ko element atabajije bakavuga ko Gilbert yabajije neza yatanze icyifuzo
muri rusange ni ibintu biteza polemike biteza impaka ukabona nyine ni ibintu byinshi cyane ni ibintu like bikomeza nyine guteza impaka muri showbiz yacu kandi dukeneye ko itera imbere iva ku rwego rumwe ikajya ku rundi kuko ni ibintu twebwe ibintu abandi bagezeho nka Nigeria South Africa Ghana ni ibintu twebwe dusa nkaho turi gutera intambwe tubigeraho muri iki gihe ni ibintu rero bisaba ingufu nyinshi bidasaba wenda ingufu z'amafaranga bisaba ingufu zo mu mutwe ubufatanye kunga ubumwe kuko ni ibintu byagiye bigaragara ukabona ko n'abahanzi hagati yabo ubwabo nta bumwe bafite nta like nta community ibahuza nkabo ku giti cyabo ku buryo bakoreza umuyobozi ngabazi ibibazo nta buryo buhari muri rusange buvuga ngo muhanzi ujoininze ABCD asabwe ibi ngibi ibimurengera ni ibi ngibi iyo yagize ikibazo abariza ahangaha ibyo bintu ntabwo bihari nanone rero kibaza barasaba iki ko wenda tuvuge basic needs zihari ya aho bakorera ibikorwa remezo bakoreramo ibitaramo birahari biki byose ukibaza ati se ni iki noneho nawe wagaragaje nk'umuhanzi ku buryo guverinoma yagutekerezaho cyangwa se bakaba bakugeza ku yindi ntera runaka ibyo rero ubwo bufatanye bukaba bunagaragarira mu isenyuka ry'amagrupu nta grupu iramba grupu yose usanga irimo like abantu bafite ego bafite baharanira pride yewe ni ngeri singa mwe muravuga iki nyine bagapfa ibintu byinshi bagapfa amafaranga hari n'abapfa n'ibindi bintu bitandukanye byinshi ubwo twavuga amagrupe atakiriho urban boys yagaragaye muri baba experience nabyo byakoze inkuru ubwo nizo ka boss nawe yazaga guhanuka ku rubyiniro akagwa hasi nabyo biteza polemike baribaza se n'umunaniro n'impanuka cyangwa se n'ibindi bintu yafashe nabyo ntago batinya kubivuga nanone kibaza wenda umuntu yagwa yagira umunaniro yagira aksida ariko nanone bikaba byaba ari ishyano byaba ari n'ikintu kibi cyane bibaye ari iki bibaye ari like ari nk'ibintu ari nk'ubusinzi ari nk'ibintu umuntu yanyweye kubera ko hari harimo umuyobozi umwe mu bayobozi ba YouTube ni ukuvuga ngo iyo umuntu nk'uwo ari aho ngaho nawe ugakora ibintu nk'ibyo tuvuge wenda akaba atari impanuka akaba ari ibintu wanyweye urumva biba bigoye n'umuntu wajya kukuvuganira kuko ababona mutari seriye ababona n'urwego rwanyu rukiri hasi mukwiye kuzamura urwego mukicara mukagira ute mugafata amasomo ariko si ibyo wakibaza Urban Boys yarasenyutse Active irasenyuka The Brothers ntabwo ikiriho Kenya Trap nimbari crew nimbari group ntikiriho ni ukuvuga ngo ni ibintu byinshi ni ibintu bibaho ukavuga ati se kubera iki bibaye ese ntago bazi ikintu bashaka nta ntego bafite ni ugutwika gusa ese ni iki cyabahurije hagati ese mwasetinze boundaries mwashyizeho amabwiriza avuga ngo n'uyu ushinzwe ibintu uyu ushinzwe ibi nta muntu kampara muri aba ngaba kuko ibintu bibitera like kuba wagira hit cyangwa se wagira fame ni ikintu ku ruhande ubwacyo cyangiza nacyo ubwacyo psychologically rero urumva byazamo ibintu byinshi byazamo no kuba ufite abantu babakurikirana abajyanama bakomeye ariko ukabona ko ibyo nabyo bigaragaza ko nta bumwe buba buri mu bahanzi kuko nimba umuntu umwe yabasha gukora ikintu agapostinga ukabona abandi ntabwo babyitayeho bagize ngo nta nubwo byabayeho kandi tubibona Nigeria tubibona South Africa Tayira arakora akantu bose bagahaguruka bagapostinga ariko mu Rwanda industry yacu ubona ko ibyo uwo muco ntabwo barawugira kandi ni umuco bakwiye kwiga nimba ushaka kujya guhangana kuri market n'abandi keretse ahubwo abahanzi bacu cyangwa se abantu bakora art bacu nimba banyurwa amanuma bakumva ko nimba yabashije kubona ibihumbi bingahe yabonye ayakodesha inzu akumva ko ari ibyo akumva ko nyine nta kindi muri rusange we
ateganya kuba yagira ute ateganya kuba yagiraho kindi ari nabyo dukunze kubona buri muhanzi cyangwa se buri muntu agira iherezo rye ribi kubera ku rugero naduki yabonye ntago yaturiye neza yaratwangije kubana imibanire ye nabandi yabaye mibi cyane ukabona rero abantu n'abantu nabo babika inzika ugashiduka nyine nawe bagukoze ibyo ngibyo rero iyo tuvuga ku muziki tukavuga ku magrupa agenda senyuka kubera nta bumwe kubera ego wenda kubera ibintu bitabonetse rusange umwe yari yabandi baratandukanye tuvuga Urban Boyz byakunze kuvugwa ko barwana cyane ubwo bita nizo na Safi ni ibintu binagayitse mwagirana argument n'umuntu ntago mwakumvikana ariko iyo bigeze ahantu mu Rwanda nabandi bahari iyo bigeze aho mu Rwanda ntago ari ibintu byiza active iyo bigezeho abantu mwari muri kuri hit mumeze neza ariko muri tubeye ntago isi gutegereza ntago isi gutegereza iyo wewe wiyambuye amahirwe mu ntoki zawe ni ibintu byinshi iyo tuvuga rero ku iterambere ry'umuziki nanone ntago kwabura gutunga itoroshi iyo tuvuga music industry tuba tuvuze ngo abagabo n'abagore abahungu n'abakobwa ku ruhando rw'abagabo cyangwa se rw'abasore ubona ko ari ibintu bimeze neza bifatika bicumbagira ariko bimeze neza byibuza bitameze nk'uko mbere byari bimeze urugero turabona ba The Ben ba Medi bagiye bagira ibintu birenze views zirenga miliyoni 98 hafi zigera mu ijana slow indirimbo yagize ya Medi ibyo ni ibintu bitabaho Israel Mbonyi ni ibintu bitabaho n'umuntu ukunzwe ubu ngubu muri East Africa muri gospel n'umuntu ushyira amatike ku isoko akaba sold out ariko nanone twareba tukabona ku ruhande rw'abagore cyangwa abakobwa byo ntago bigenda tukabona abantu bazamutse neza na rine sano ariko tukabona ntago turi kumenya ikintu kiri kubyica n'abashoramari niwe ubwe ku giti cye ni strategic plan ze zitameze neza ukibaza tukareba nka Ariel Ways wagiye witabiye Voice Africa wagize ibigwi birenze ukabona abantu nka Bayiro ba MRD ba Red JD ba Awilorongomba ba Rukwa Kanza n'abantu bashimye impano ya Ariel Ways ariko Ariel Ways ukabona aje mu Rwanda koze hit imwe ebyiri ukabona nabyo biranze ese ni strictire y'umuziki wacu itameze neza idafavoriza abahanzi bacu kuba barusyaho batera kabiri kuko dugiye gukoma urusyo n'ingasire ni uburyo biskejorinze ni binaniza abo bantu binaniza abari n'abategarugori binaniza abagore ruswa y'igitsina ikunze kuvugwa nyine ni ibintu byinshi abantu bibaza ukabona nabandi benshi urugero nka ba France Monde ukabona nka ba Rita Gaju abantu batanga icyizere ariko ukabona ntago bikunze ntago bikomeje ntumenye ikintu kibakubise ukibaza ese niki ni strictire y'umuziki niki kiri gutuma ibyo bintu bitagenda neza urumva ko rero ari ibintu bibazaho umuntu nka Rita Ange Kagaju uri talented kuri ari kukabona impano nk'iyo turayihombye ukabona umuntu nka nyine ukabona like nka Ariel ukabona ari gusubira inyuma yibaza ese niki twakora muri industry yacu niki twakora ku buryo twagira Aline Sano nka Ariel Ways tukamubona Aline Sano ari nka Thames Ariel Ways ari nka Irasta tukabona nka
nka France yari yari nka Taira cyangwa se Bwiza ni ibintu bibabaje ni ibintu utayoberwa ukuntu bigenze kandi ukibaza se ntama like kuko inganda ni zimwe ibintu byose ni kuba ufite strategic plan no kuba ufite ni ibintu bike ufite urabikoresha ukaba wabasha kubona iki wabona iki kuko byaragaragaye ko ufite plan nziza ufite abashoramari abinvestor ari ibintu byagenda neza kuko Taira ni umuntu ugeze ku bigwi ukoze ibintu bisa nkaho bidasanzwe mu gihe kitarenga umwaka kandi n'indirimbo yatumye abikimenya bose wota n'indirimbo ubwayo yamugize umustari ayi performingiye mu Rwanda igihe habaga Giant of Africa nawe ubwo arabivuga ukibaza ese nimba umunyamahanga ubwe abasha ku benefitinga ku bintu by'igihugu mu Rwanda kuki Ariel Ways kuki Bwiza kuki nde batabasha ku benefitinga kuri ibyo weri ni byiza Bwiza byaragaragaye ko ari bari gukorana na distribution company imwe ikomeye muri Empire ya Chamigazi umunyamerika w'umunyapalestine ubona ko ni Empire ikorana n'abahanzi bakomeye bo muri Nigeria bamwe bo muri Flyboy kwa nka Kiss Daniel abandi bo muri YBNL nka Basake urumva ko ni ntambwe ikomeye ahubwo ikiba gisigaye Bwiza n'entourage ye timu ye bakorana no ku deliveringa no kuvuga ngo iyo wageze kuri uru rwego bitandukana no kuba wasavinga isoko ririroko ukagira none ugiye gusavinga isoko riri international mu byukuri biba bigusaba kwetusha ide wari ufite ku kintu biba bigusaba abantu wagendanaga nabo like kubahindura imyandikire wagiraga kuyihindura buri kimwe kiba gisabwa kugira ute guhinduka ibyo rero ni akazi gakomeye nka Kickass cyase nku like nka management ya Bwiza kuba Bwiza yamufata ikamushyira kuri map akaba yabasha guhangana nk'abagore bagenzi be cyase abakobwa bagenzi be babahanzi kuko ni igihugu ku gihugu yego uruganda rwabo rurakuze rufite ukuntu rwateye imbere ariko ntago bivuze ngo nawe ntago wagira ute ntago wabigeraho rero no kuvuga ngo muri rusange amakuru abari ku mihanda twebwe ikintu dukora ya makuru abari ku muhanda twebwe ikintu dukora turaza tukayanyuramo tugashyiraho comment namwe dushaka ko mutubwira mushyireho comment zanyu uburyo namwe mubyumva mutubwire nko kuri iki kibazo cy'abahanzi babagore cyase babakobwa kuki aho kugira ngo batere imbere tubona basa nkaho bacunga bakura nk'isabune no kubera iki ni structure